Murakaza neza kuri channel yanjye Miss Theone. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe abantu batemerewe kurya ibijumba, turababwira kandi impamvu zituma ibijumba bibagiraho ingaruka mbi. Birashoboka ko nawe bishobora kuba bigutunguye, ariko niko kuri. Ibijumba hari abantu bibera umwanzi kurusha uko wowe ubitekereza. Abantu ba mbere rero bagirwaho ingaruka n'ibijumba ni abantu bafite diyabete. Bano bantu ibijumba kimwe n'ibindi bintu byo mu bwoko bwa sweet potatoes bibagiraho ingaruka mbi, kuko bishobora kuzamura isukari ikagera ku kigero kiri hejuru, na cyane ko ibijumba habamo isukari karemano, ariko iyi sukari ku murwayi wa diyabete ishobora kumutera kuba isukari yo mu mubiri we yazamuka. Abafite diyabete kandi bagirwa inama yo kwirinda ibijumba, kuko ndetse bakarya bikeya bakabigabanya ku kigero kiri hejuru, bakarya bike cyane. Nubwo ibijumba bibamo fibre, bishobora kongera glycemic index, ni ukuvuga ngo byongera isukari yo mu mubiri. Abashakashatsi bo muri American Diabetes Association bavuga ko ibijumba biba byiza bibanje gupimwa. Ni ukuvuga ngo kugira ngo umuntu ufite diyabete abirye, biba byiza babanje kubipima bakamenya ikigero cy'isukari kirimo, nimba itari bubashe guhindura isukari iri mu maraso. Abantu ba kabiri ni abantu bafite indwara z'impyiko, kidney disease. Bano bantu bafite indwara y'impyiko, ibijumba, kubera ko ibijumba bikize kuri potassium, iyo impyiko zitagifite ubushobozi bwo kuyikura mu mubiri, cyangwa se iyo impyiko zitagifite ubushobozi bwo kwirwanaho zifite ibibazo, potassium ibamo nyinshi igatera ibibazo bikomeye. Bivuze ngo abantu bafite ibibazo by'impyiko ntabwo bemerewe kurya ibijumba. National Kidney Foundation ivuga ko abantu benshi bafite ibibazo by'impyiko bagomba kwitondera ibiribwa birimo potassium. Abantu ba gatatu ni abantu bafite allergie ku bijumba. Ni ukuvuga ngo hari abantu bake cyane bashobora kurya ibijumba bikabatera allergie, bikabagiraho ingaruka. Mwene aba bantu ikizakubwira ko bagize allergie ku bijumba ni uko usanga igihe amaze kurya ibijumba ari kubabara mu nda, ubundi ugasanga ari kubabara umutwe, ndetse rimwe na rimwe hari n'abagira ibibazo byo guhumeka nabi. Abantu ba kane ni abantu bafite indwara z'igifu, irisera, ni ukuvuga ngo ni ba bantu barwaye ibisebe byo mu gifu, cyangwa se abafitemo acide mu gifu cyabo, icyo twita acide reflux. Ni ukuvuga ngo aba bantu baba bafite ikibazo cy'ibisebe mu gifu. Iyo rero abariye ibijumba bitogosheje, bishobora gutuma ya acide yiyongera, na cyane ko buriya mu bijumba naho habamo acide nyinshi ishobora guteza ingorane ku gifu. Mwene aba bantu rero ibyiza ni uko babirya bitetse mu mavuta. Ni ukuvuga ngo bano bantu bafite udusebe two mu gifu, icyaba cyiza ni uko barya ibijumba babikaranze mu mavuta, barya ibijumba by'amafiriti. Abantu ba gatanu ni abantu bafite ibiro byinshi cyane, cyangwa se bashaka kugabanya ibiro. Ni ukuvuga ngo nubwo ibijumba ari ibiryo birimo karori ziri karemano, cyangwa se birimo karori ziri natirere, ariko aba bantu iyo bashaka kugabanya ibiro, biba byiza kwirinda ibijumba. Ni ukuvuga ngo igihe cyose umuntu ari kugabanya ibiro, bisaba ko agabanya isukari mu mubiri, akagabanya karori mu mubiri. Bya bintu byose rero bifitanye isano na karori nyinshi, isukari nyinshi, bisaba kubigabanya kugira ngo ubashe kuringaniza bya biro byawe uko ubishaka. Abantu bashaka kugabanya ibiro rero bagirwa inama yo kurya ibijumba gake cyane,
kugira ngo bitagira ingaruka zindi bibateza, kugira ngo mbese n'ubundi bataba bari kuruhira ubusa. Ikindi nabibutsa ni uko ibijumba ntago ari ibiribwa bibi. Dushobora kuba turi kuvuga abantu batemerewe kubirya, ugatekereza ko wenda se ibijumba ari ibiribwa bibi. Ntabwo ari ibiribwa bibi, ahubwo icya mbere wowe ugomba kumenya ni ukumenya nimba wemerewe kubirya cyangwa se utabyemerewe. Hanyuma bya bijumba ukabirya mu gihe cya nyacyo, ukarya bikeya ku rugero ruringaniye bitewe n'uko umubiri wawe uteye. Nk'uko tubibonye rero, ibijumba si ibiribwa byiza kuri buri muntu wese. Ndabizi hari abantu dukunda ibijumba, ariko ntabwo ari ibiribwa byiza kuri buri muntu wese. Bivuze ngo ugomba kumenya nimba udafite bino bibazo by'uburwayi twavuze. Iyo umaze kubimenya, umenya n'uburyo witwara. Niba rero ujya urya ibijumba ukumva bikugizeho ingaruka, ukumva hari ikibazo kiri kuba mu mubiri wawe, banza ugane muganga ujye kumenya ikibazo kiri mu mubiri wawe. Swate birashoboka ko ari impyiko urwaye, cyangwa se ukaba ufite ibibazo byo mu gifu. Icyo gihe muganga iyo amaze kugupima, amaze kumenya impamvu iri gutuma ibijumba bikugiraho izo ngaruka, umenya n'uburyo ugomba kwitwara. Niba rero hari umuntu uzi ufite bino bibazo tuvuze, nimba hari umuntu uzi urwaye izi ndwara tuvuze, icyo wadufasha ni ukumwohereza ikiganiro, kuko ushobora gusanga aribwo buryo bworoshye bwo kumufasha, kuko ushobora gusanga aribwo buryo bworoshye bwo kumurinda kongera kugira izindi ngaruka zakwiyongera ku bibazo yari yifitiye azitewe n'ibijumba. Kandi bishoboka ko ibijumba yabyihorera ntiyongere kubirya, ubuzima bugakomeza bumeze neza. Mwakoze rero kubana natwe, ni ukuri ikaze buri munsi ku biganiro byacu, ntukahabure uhigire byinshi. Kandi dukomeje gushimira mwebwe mwakoze subscribe, dukomeje gushimira mwebwe mukurikira ibiganiro byacu, natwe turabakunda cyane. Reka twubake ubuzima, reka turinde ubuzima. Ahangaha tuhavugira ibintu bifasha ubuzima, tuhavugira ibijyanye n'indwara. Iyo hari icyo udasobanukiwe uratubaza, natwe tukagufasha. Iyo hari aho ufite imbogamizi uradusobanuza tukagusobanurira. Niyo mpamvu turi ahangaha. Reka turwane ku buzima rero. Mugenzi wawe umuhe ikiganiro abashe kumenya ibimenyetso by'indwara, mugenzi wawe umuhe ikiganiro abashe kumenya uko yitwara, abashe kumenya ibyo yemerewe mu buzima bwe n'ibyaba bibi ku buzima bwe. Nuko rero rwose reka dufashanye twubake ubuzima buzira indwara, ubuzima buzira ingorane, amagara mazima aba ari cyo twese duharanira, kugira ngo turusheho kubaho neza, kugira ngo turusheho gutera imbere mu bikorwa byacu bya buri munsi. Mwakoze kubana natwe rero, Uwiteka akomeza abafashe, tuzongere tubonane mu kindi kiganiro. Bye.